Iyi video, aya ni amahirwe y'umuntu wese washoye muri ya website nabahaye yitwa OSP. Aya ni amahirwe y'umuntu wese, ya website yitwa OSP. Bashizemo amahirwe ku muntu wese washoye muri iyi website yitwa OSP. Nababwiye, iyi niyo website yizewe ushobora gukoreramo amafaranga. Murampinga ngo nabyo ngo ni scam, bamwe ngo imaze igihe kinini, ngo bamwe ngo iyo udatumiye ngo barakwirukana. Ni ukubesha, ntabwo bakwirukana. Nkwibutsa ko link y'iyi website urayisanga muri description ya mbere y'iyi video ndetse no muri comment ya mbere y'iyi video, na namba yanjye urayisangamo. Niba wumva ufashe icyemezo ushaka gushora, unyandikire nkufashe, nkwereke uko ibintu bikorwa. Guys, murebe, aya ni amafaranga yose, aya ni amafaranga nagiye mbikuza, guys. Aya ni kandi nayibahaye cyagiye mbaha video ya mbere, nibwo nari nakozemo account, kuko nanjye ndicuza impamvu natayimenye hakiri kare. Noneho muri iyi video ngiye kukwereka amahirwe batanze ku muntu wese. Noneho buno ufite amahirwe uri gushoramo buno nonaha, bari kumuha amahirwe. Guys, reba aka kantu bongeyemo, reba aka kantu bongeyemo hano hasi. Guys, reba aka kantu bongeyemo ko gutombora kitwa Lucky Draw. Aka kantu ko gutombora bongeyemo niko kari gutuma kari guca ibintu hano mu Rwanda. Guys, ibaze aho ushobora gutsindira Tecno telefone nziza, aho ushobora gutsindira 5, aho ushobora gutsindira 10,000, aho ushobora gutsindira ni free gift ifunze n'isaha ya danger igura 80,000 yitwa smart watch. Guys, ibaze icyo kintu, aho ushobora gutsindira bino byose, aho ushobora gutsindira 1000, ushobora gutsindira n'ibi ngibi biri mu karito. Guys, weho bitewe n'uko uraba wakozemo account buno ugahita ushora, urabona yuko barahita hano harahita handika rimwe, ubwo uraba wemerewe gukora spin rimwe. Guys, aya mahirwe ntagucike, aya mahirwe ntagucike. Niyo mpamvu mbazaniye aya mahirwe nk'umuntu wese nzi waciye kuri link yanjye agashora muri application, yinjire arebe ko aya mahirwe nawe ari buyabone. Utarashora nawe ushobora guhita ushora, kuko iyi application irabikurika rwose, nta bintu bya scam. Iyi website niyo yonyine yo mu Rwanda. Mukunda gukora za zindi zimara iminsi 2, iminota 2, zikaba zirarangiye. Hari nk'iyi yaje ejo, abantu barayikora, imara umunsi umwe ihita ifunga, ariko iyi ngiyi ntago ijya ifunga. Nababwira ngo niyo yizewe, ngo reka reka, ntaribe mujye mukora iza scam, muzaza muza mumbwire. Reba, izi ni inshuro maze kubikuza muri iyi website. Urabona ko hano garacyari muri processing, n'aya garacyari muri processing. Aya nayo nabikuje mu munsi umwe, 1878, 1186. Aya yabaye successful, n'aya yabaye successful, n'aya, n'aya, n'aya. Guys, iyi application yikoreshe, iri gutanga amafaranga. Guys, iyi niyo application yizewe. Tekereza application aho bakwiba account yawe, kuko iyi account yanjye ejo hari umuntu wari wayihakinze arayinyiba. Akimara kuyinyiba rero, ikintu nakoze, nahise nandikira manager, manager abimfashamo, amfasha uburyo bw'ukuntu account yanjye nayigarura. Guys, rero account yanjye nahise nyigarura. Guys, rero nawe icyo wakora, ba umwe mu bantu bagiye kwitsindira, bagiye gutsindira gano mafaranga ya application. Nabese uburyo ikora, nayikozeho video nyinshi, nakozeho uburyo ukoramo account, uburyo ushoramo. Ariko kugira ngo bikorohere, uburyo ukoramo account n'uburyo ushoramo, kugira ngo ubone na bonus yawe, welcome bonus uhabwa, baguha code ukaza ukayipestingamo hano. Iyo code wayipestinga, uri kubona ko hano harimo n'irindi banga rya daily check-in, aho ukora daily check-in, ku munsi wa mbere baguha 8, kugera ku munsi wa 7 baguha 56. Guys, rero hano ho ni hahandi nyine. Hano iyo waciye kuri link yanjye, nandikira manager akaguha code, ukayishyiramo hano, warangiza kuyishyiramo bagahita baguha bonus, bagahita baguha bonus, ubundi nawe ukibonera bonus. Warangiza kwibonera bonus, nawe ukaba uri mu bantu b'abanyamahirwe bahora gukoresha iyi application. None iyi application icyiza cyayo, buno yashizemo investment nyinshi cyane kandi nziza cyane. Mwibutsa ko ntawe matiriza gushora, mutazajya muravuga ngo tuba tubatiriza, ngo ni scam, ngo ibiki n'ibiki. Ubwawe ni wowe wifitira icyemezo ugashora, utashora ni ibyawe. Urabona ko ya VIP ikirimo y'900,200, y'9200 bakuguha 766 ya buri munsi. Guys, rero urabona ko ay'uyu munsi nayaclaiminze. Narababwiye ati iyo washoye buri munsi uza ugakanda hano handitse hold. Reka nze atabibonye. Iyo washoye muri website, hari abashoye bakaba batabona amafaranga. Iyo washoye uraza ugakanda hano handitse hold. Hold haba hari rimwe nyine hagaragaza ko waguze VIP, ugahita ukanda hano handitse nanone earn, haba hari mu ibara ry'icyatsi. Kibisi, ugahita ukanda hano handitse earn, amafaranga yawe ugahita uyabona ako kanya, agahita kaza kuri balance, ugahita uza ugakanda hano handitse withdraw, amafaranga yawe ukayabikura nta kibazo. Amafaranga yawe akugeraho nyuma y'amasaha 24, amafaranga yawe urayabona cyane. Ntago amafaranga, iyi application mu kubikura iratinda ariko irizewe, nayo wayikoresha ukaba umwe. Urabona ko ifite ibimenyetso byinshi, bagenda bakwereka amafoto y'abantu nyine bari kwamamaza OCP, ni ibintu byinshi nyine tu. Gusa aya mahirwe bashize muri iyo application ntagucike. Ibaze guys, ibaze uguze iriya VIP ya mbere. Reka ze turebe gift ngo ziri gusaba iyihe VIP. Free gift ziri gusaba VIP. Urabona ko VIP bashizemo no guys, urabona aho ushobora gutsinda 20,000, ushobora gutsinda 20,000, ushobora gutsinda 40,000, ushobora gutsindira 20,000, ushobora gutsindira 40,000. Nizo free boost bashize muno guys. Rero icyo ugomba gukora ni ugushora muri application gusa, ntawe matirije ufate icyemezo cyo gushora cyangwa se ubyihorere, gusa ni ibya buri wese ushaka kwitomborera. Ibaze ushoye biriya 9200, bashaka bakungukira 7360, waragira n'amahirwe warangiza gushora ugahita uza ugakanda hano handitse lucky draw, ugasanga hano hari rimwe, ugahita ukora start, wakora start ukabona uhise ugwa nko kuri iyi Tecno. Ni ukuvuga ngo ntabwo baguha iyi Tecno, ahubwo iyi Tecno igura 140,000, ibyo 140,000 uhita wandikira manager ukamwereka ko wayitomboye, bagahita bayaguha kuri balance yawe y'iyi OCP. Bari kuyatanga rwose, ntabwo ari scam. Warangiza ugahita uyabikuza akakugeraho kuri MTN Mobile Money yawe nk'ibisanzwe muri iyi application. Wowe utarakoresha ino application nakubwira ngo uri guhomba cyane. Utarakoresha iyi application nakubwira ngo uri guhomba cyane. Uri guhomba cyane ko iri gutanga ibihembo muri iyi minsi ku bantu bayijoyininze, iri gutanga ibihembo cyane. Urabona ko ifite n'uburyo bwa serivisi, ushobora kubandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukabandikira no kuri Telegram. Urabizi dore mba naragiye nandikira manager tukavugana tukaganira, ushobora kumwandikira nyine mukagira ibyo mwahuzaho nyine weho na manager. Guys rero kanguka ukoreshe iyi business. Ushobora no kubandikira kuri Telegram niba ukoresha Telegram ushobora no kubandikira kuri Telegram bakagusubiza hari ikibazo wagize. Guys rero urabona ko iyi website ari website yizewe cyane, ikimenyetso kigaragaza ko yizewe, urabona ko ikorera mu bihugu bingahe? Ibihugu 12 byo muri Afurika nk'uko muri kubibona, n'u Rwanda rwisanze muri ibyo bihugu ikoreramo nk'uko muri kubibona kuri iyi tableau. Waza ugakopiya, niba utazi Icyongereza ushobora kuza ugafata screenshot ukabaza ChatGPT. Urabona urubuga rwatangiye gukora 2010, ukaza iyi groupe, ushobora gusa ugakopiya amagambo cyangwa ugafata screenshot ukabiha ChatGPT ikagusobanurira. Gusa iyi application yikoreshe niba uri umuntu uhebaga ko bino amakuru naguha cyane cyane binaba ari nko kubetinga, kuko haba igihe ugiyemo wajyamo ugasanga ugiyemo application igahita ifunga. Gusa yino nta mbizi niba ifite gahunda yo gufunga, gusa yo imaze igihe ikora kandi iracyafite gahunda yo gukora. Gusa bari nko kubetinga, bari nk'urusimbi, natwe baratujya mutere kujya mutwandikira ngo ni scam, ngo se ngo nimwe muzikora, tuzikura ko natwe tugiye kubona tukabona zitwiteretseho, tukavuga ati umuntu uheba nyine tu nawe yagashoramo akabona ko yagaruza ye. Urabona ko nyuma y'uko maze gushoramo 9,000 magana angahe, aya niyo maze gukuramo total amount. Urabona ko maze gukuramo 14,476. Urabona nyine ntabwo nayo ndayimaramo igihe tu, nyimazemo igihe gitoya cyane ko nayimenye vuba aha. Umuntu nayihaye bwa mbere ndakeka nawe amaze kugaruza ane, amaze kugaruza ye. Umuntu nakozeho video bwa mbere agahita ashora ku kanya amaze kugaruza aye. Noneho icyiza cy'application harimo n'uburyo bwo gutumira, aho ushobora gutumira ukandikira manager, manager akaguha ibihembo. Urabona ko ibi bihembo ari byo uba watumiye team y'abantu 10, ushobora kwinjiza hasi buti 450,000 n'umusera 13,000 ku kwezi cyangwa se iyazi. Byaterwa, waza ugasoma ariya amategeko n'amabwiriza. Byose ukabisoma, warangiza kubisoma ukamenya icyo gukora muri application. Rero aya mahirwe ntagucike yo gukora lucky draw, yo gutombora ibintu by'ibihembo muri iyi website. Wowe utayikoresha, yikoresha nonaha, nawe ube umwe mu banyamahirwe bashobora gutombora. Nanshoreje iyi video y'uyu munsi. Reba ko wakanze subscribe. Niba utarayikanze, kanda subscribe, ukande like, share ndetse na comment. YouTube channel nk'ibisanzwe ya Uziye Tech Media. Ndabakunda cyane.